n'ingabo za Sadc byari bimaze iminsi bivugwa ko zatangiye gusesekara mu mujyi wa Goma aho zigiye ngo kurimbura burundu abarwanyi ba M23 zifatanyije na FRDC FDLR abacancuro n'ingabo z'u Burundi kera kabaye rero nabo basohoye itangazo karahabutaka ryemeza ibimaze iminsi bivugwa ndetse rero banatangaza umuyobozi cyangwa se ugiye kuyobora izo ngabo zabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Urugamba bimeza ko umutwe wa M23 utazarara kabiri tugiye kwa rero tubikomozaho muri inkuru yacu nongiye kuguha ikaze nk'ibisanzwe na kwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubonera ku gihe inkuru zacu nta kindi usabwa no kureba hasi handitse subscribe n'umuryango wa Sadc wemeje ko ingabo zawo zoherejwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tariki ya 15 Ukuboza 2023 gufasha guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bw'igihugu bukomeje kuberamo intambara uyu muryango wemeza ko utangijwe n'abarwanyi ba M23 kuri uyu wa kane nibwo uyu muryango w'ubukungu uhuje ibihugu bya Afrika yo hagati n'iy'amajyepfo ubinyushije ku rubuga rwawo watangaje ko ingabo za Sadc ziri mu burasirazuba bwa Kongo kuva tariki ya 15 Ukuboza ni mu gihe ingabo za Afrika y'epfo zagaragaye bwa mbere zigera igoma zahageze mu matariki ya 27 bikavuga ko zahasangaga izindi zari zarahageze mbere ariko nanone mu buryo bw'ibanga rikomeye Sadc iravuga ko ubutumwa bwa Sami DRC bwemejwe n'inama idasanzwe ya Sadc y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma yabereye ivindi wuku muri Namibia ku itariki 8 Gicurasi 2023 nk'igisubizo ku bibazo by'umutekano muke bikomeje kugaragara mu burasirazuba bwa Kongo yakomeje ivuga ko mu rwego rwa Samidi RC ingabo z'akarere ka Sadc zaturutse muri Malawi Afrika y'Epfo na Tanzania ngo barimo gukorana n'ingabo za Kongo mu kurwanya imitwe yitwaje intwaro cyane cyane wa M23 aho rero bemeza ko vuba aha cyane uburasirazuba ngo buzaba bwamaze gutegurwa nk'ahantu mu by'ukuri hafite umutekano usesuye kuhaba kwa Samidi RC cyangwa se kwizi ingabo za Sadc ngo byerekana ubushake bw'ibihugu bigize uyu muryango wa Sadc mu gushyigikira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bikorwa byayo bigamije kurandura burundu umutwe witwaje intwaro wa M23 ibikorwa bigamije kugarura amahoro n'ituze birambye kandi amaherezo bigashyiraho umwuka wafasha iterambere rirambye n'ubukungu Sadc kandi yatangaje ko komanda w'ingabo ziri mu butumwa bwa Sami DRC muri generali Munwabisi Dyakopu ni generali Munwabisi Dyakopu ukomoka mu gisirikare cya Afrika y'Epfo wanayoboye umutwe udasanzwe wa Monisco uzwi nka FIB kohereza rero ubu butumwa bwa Sami DRC ngo bijyanye n'ihame ryo kwirwanaho guhuriweho n'ibikorwa rusange bivugwa mu masezerano yo gutabarana ya Sadc yo mu mwaka 2023 azwi nka Sadc Mutual Defense Pact aya masezerano akaba ashimangira ko igitero icyari cyo cyose kitwaje intwaro muri kimwe mu bihugu bigize umuryango ngo kizafatwa nk'igihungabanya amahoro n'umutekano mu karere kandi hazahita hafatwa ingamba zihuriweho nibyo rero twanagarukagaho byose biragaragara muri iryo tangazo rikuri imbere reka rero iby'i Sadc byo dukomeze tubitegereze kubera ko abarwanyi ba M23 bayirutse gutangaza ko biteguye guhangana n'uwariwe wese uzaza kubatera ku butaka bwabo ndetse bagaragaje ko n'i Sadc batazayitinya biteguye kurasana nayo bakahava ngo kugeza nta murwanyi n'umwe wa M23 uzaba agihumeka umwuka w'abazima gukore uko byifashe ibya Sadc ni amakuru dukomeza gukurikiranira hafi tugakomeza n'ubundi kuyakugerezaho ku gihe mbere leta ya Kongo igomba kureka kuba intambara izi nterahamwe ntabwo ziteguye gusubira iwabo mu Rwanda ariko nk'umuti w'ikibazo zigomba kwemera zikaba muri Kongo nk'impunzi kandi impunzi ntigomba kugira intwaro ntigomba gutunga intwaro rero reka wumve noneho
uwavuba cyane tuzi twubaha General Makenga mu ntare za Sarambwe uyoboye ingabo tega matwi. The government will determine our next move. If it wants war, we're ready to fight. If they want to talk, we're okay with that too. Niba leta ya Kongo idashobora kwemera ibiganiro, twebwe turi twiteguye kurwana nayo. Turi tayari kufightinga nayo. Ngayo nguko rero ngira ngo niba utashubijwe uzasubizwa kubunani. Hari ikindi ufite ntago washubijwe? Nasubijwe cyane, nasubijwe ariko mu byukuri aba bagabo mana yanjye. Kubera iki abagabo nk'aba ngaba ba ibitekerezo byabo byagiye bigasa nibijya kure ubu ngubu usibye abantu babaye bakeya cyane kuko impamvu ibinteye umvise ko bari abagabo ba president baba kubivuga bari aba president ariko bakavugisha kuri badaciye ruhande ariko undi abandi bajya kure bakisegeti bakabinyurira ruhande bikini biki ariko hari abantu burya batabinyuraga ruhande. Nge ndashimira Perezida Kagame, ndamushimira cyane bitewe nuko uwe agerageza akabitubwe iwe yaranabivuze avuga ngo abangaba niba bashaka kubakura muri Kongo bazabarekane n'ubutaka bwabo bahave. Ubwo urumva rero icyo kintu aba bantu nibake pe aba bantu nibake ubu ngubu rwose iki kintu cyakagombye kuba kiri kuvugwa n'abantu bose n'abaperezida bose kuko Bajirusi Nyerere ba Nelson Mandela abo bose ni intwari rwose bavugisha ukuri badaciye ruhande. Nasubijwe wambwiye ko u Rwanda rudashobora kudeklara iyo mipaka bira ko rutagize uruhare rwo kuyideklara rwo kuyica icyo ngicyo cyo nasubijwe ariko mu by'ukuri abagabo hari intwari pe mbega abagabo aya magambo nibwo bwambirana nayumva. Rero icyo nasubiraho reka mbwire aba bavandimwe bamwe bumva iyi koze yacu ko twebwe tuba dusakuriza ubusa ariko bari kunyumva sinangwa mbabwira ngo mbabwire mu mazina ariko nibumve ko iki kibazo kimaze igihe imyaka n'imyaka twicwa kandi igitondo nijoro tukicwa tugatwikwa kugeza n'ubu ngubu. Rero umuntu uhagurutse akarwanira uburenganzira bwe hariya niba yemeye akajya mu ishyamba mwe kujya mubona ko yasaze ahubwo mujye mumenya ko ari agahinda n'umubabaro wabimuteye w'abavandimwe ndetse nawe ahubwo niba wowe wumva ko atakagombye kubikora cyangwa njyewe twumve ko dufite ubugwari sibyo twumve ko mu mitima yacu hari ikintu kiri kudushinja niba yewe yafashe iya mbere akemera akajya hariya akarwanira ubwoko bavandimwe nukuri pe iki ni ikibazo gikomeye murakoze cyane wakomeza.